akenshi tusoza nino ngingo, kinanuka, kuna kitu ambacho kinanuka baina ya wanamgambo wa M23 pia na watwirwaneho. Abantu bakore tubona imbuto ziva mu byo bakora, bitabaye ibyo ngibyo turabona ibitari imbuto. Yezu yegereye igiti, yarizeyeho umusaruro n'imbuto cy'umutini, ngarakibeyura arakibeyura, aracunga bona nta rubuto ruriho. M23 twirwano, MRDP, AFC, ntabwo jewe natinya kuvuga yuko mu by'ukuri nabo bameze nka cya giti umuntu ashakaho imbuto zari zikwiye kuba arizo ziri kuri icyo giti, akareba agaheba kabisa, ugasangaho indibu ni iki? Kuki mudahuza amadefense? Kuki mudakorera hamwe? Kuki mu magambo abandi doha undi ati sindi doha? Kuki umuyobozi wanyu ari mu buyobozi ambrera nkuru yanyu mukabusanya? Ese niba Freddy Kaniki ashobora kwicarana na Bertrand Bisimwa bakayobora press conference imwe isobanura ikibazo, kandi akaba ari perezida wa MRDP, General Makenga na General Sematama bakwicara muri high command imwe bagakorana inama amikanso, ese niba abanyapolitike bahuza ingamba zo kubasha gukemura ibibazo byugarije politike yabo, abasirikare bo bahuza uburyo bw'imirwanire ku buryo nka General Makenga umugaba mukuru wa AFC, General Sematama atagaba igitero atamubwiye? Seriously, tuvugisha ukuri, buriya General Sematama agisha inama umukuru we wo muri AFC ariwe mugaba w'ingabo za AFC M23 twirwaneho iyo agiye kugaba igitero? Ko Colonel Gakufe wari waragiye aherekeje General de Brigade Sematama Charles avuye kwivuza mu gihe nyakwigendera General Makanika yaraswaga, Sematama akaba yari muri mission yo kwivuza, nyuma rero akaza guherekezwa na M23 kuri commande ya General Major Sultani Makenga, agaha mission yihariye abasirikare by'UNSIR batwirwaneho batewe inkunga n'abakomando ba Colonel Gakufe Jafet, bivuga ko ashobora kuba iyo deployment itakiba muri Minembwe cyangwa se yarabadirishijwe, ariko ibikubiye kenshi niko yahavuye itabadirishijwe. Abantu kavuga batese ibyo bintu ntago byabigaragaza amadivergence ari hagati y'izinyeshyamba z'uburyo bubiri, bamwe batwirwanaho MRDP abandi ba AFC M23, nanone bigakomeza kugaragaza just ya fissure quelconque ishobora kuba hari na kenshi abantu bakaravuga Reka tubashimire kandi tubahe ikaze mwe dukurikira muri benshi, mukurikirana David Marshall TV aho muri mu mpande zitandukanye z'isi, mu mpande z'isi niko bivugwa au 4 coins du monde, kuko burya uvuye Vancouver muri Canada kwa Mugisha Bosco ukajya muri Nouvelle-Zélande ubukoze umurongo uberamye, wava i Tokyo mu Buyapani ukajya nko muri Chile ukabukoze izindi nguni ebyiri, hanyuma wajya muri za Finland ukagera Cape Town ukabukoze undi murongo umanuka. Aho hose mudukurikiye muri mu mpande z'isi cyangwa 6 cyangwa 10 cyangwa 8, mwese turabasuhuje tubabwira ngo turabakunda, kandi amakuru tugiye kubagezaho yo muri iyi weekend abaryohere kandi bamere neza, abaryohere ku ngingo ziteye gute uyu munsi. Turakomeza kwibaza mpamvu ki mu by'ukuri abantu batari bake bakomeza gushidikanya ku bijyanye n'imikorere n'imikoranire ya AFC M23 ndetse na MRDP twirwaneho. Ejo bundi abantu bo muri twirwaneho bashyizeho ngo icyo bita territoire ya Minembwe, which was necessary, byari bikenewe ko ijyaho nyine kugira ngo bagire administration ifatika. Bamwe bakavuga batese ibyo byari gutangazwa na MRDP cyangwa byari gutangazwa na umbrella ya twirwaneho mu by'ukuri yonyine nk'abantu baba hariya. Twakomeje kuvuga tactically kubera iki hatabaho icyo twita juxtaposition des forces ou bien des positions, no kuvuga ngo bamwe bari muri Kivu y'Amajyaruguru kugarukira za Kanyabayo za hanga Kamanyora no kuzindi defense, birumvikana imisozi yari iragoye, ntiyabeho guhuza gutya
abandi ariko bakakubwira bati ibyo ngibyo ni amayeri ya gisirikare ntabwo wamenya ngo ni ibiki, bakakubwira bati none se natangiye kandi ko bigaragara yuko uwungirije Corneille Nangaa Monsieur Freddy Kaniki Dr ariwe muyobozi wa Twirwaneho, ati kuki abantu batashakira iyo mikorere n'imikoranire ya hafi muri ubwo buryo buri administrative bwa kiyobozi, bakajya gushaka kujya no mu ndayingoma atari bo bayibambye. Ati ni ukubera iki? Amakuru yana akaba atugeraho nanone muri iyi minsi, akaba avuga ko Colonel Gakufe wari waragiye aherekeje General de Brigade Sematama Charles avuye kwivuza mu gihe nyakwigendera General Makanika yaraswaga. Sematama akaba yari muri mission yo kwivuza, nyuma rero akaza guherekezwa na M23 kuri commande ya General Major Sultani Makenga, agaha mission yihariye abasirikare bien sûr batwirwaneho batewe inkunga n'abakomando ba Colonel Gakufe Jafet. Bivuga ko ashobora kuba iyo deployment itakiba muri Minembwe cyangwa se yarabadirishijwe, ariko ibikubiye kenshi niko yahavuye itabadirishijwe. Abantu bakavuga batese ibyo bintu ntabwo bya bigaragaza amadivergence ari hagati y'izinyeshyamba z'uburyo bubiri, bamwe batwirwaneho MRDP abandi ba AFC M23, nanone bigakomeza kugaragaza just ya fissure quelconque ishobora kuba ihari. Na kenshi abantu bakanavuga niba ukunda gusohokera mu bice bya Masaka na Kabuga, dore ahantu ukwiye gufatira ibyo kurya n'ibyo kunywa biteguye neza. Ahitwa Feast and Flow Bar and Restaurant, ni mu nyubako iteganye n'amarembo ya Arcade Africa hafi y'ibitaro bya Masaka. Iyo uhicaye mu masaha ya nimugoroba uba witegeye ubwiza bwa Rusororo hakurya. Ahantu hagera rero usibye kuba utahicirwa n'inyota, uzashimishwa n'umwihariko w'ibitegurirwa mu gikoni. Niba ushaka gutanga komande cyangwa se ushaka gusaba delivery tukakugezaho ibyo ushaka aho uri hose, waduhamagara kuri 0794 98 77 90. Feast and Flow Bar and Restaurant, turahari ngo tubiteho byuzuye. bati imbaraga zatwirwaneho nuko ingana nuko ikora nuko bagenda bagwiza imbaraga, ntabwo zari zo kuba batabasha kugirana n'ubu ngubu at least nko ku kiyaga cya Tanganyika ngo bahashyire ama defense ahambaye. Wenda bakavuga bati kuba command ituruka kure za Goma byanashoboka ko bituma twirwaneho hari buryo itisanzura aho ihuriye na M23 ngikore ama operation yayo, ikora ama operation yayo ku buryo bworoshye, kuko chaîne ya commando bikaba yabaye ndende. Nabyo birashoboka ikaba ndende, namwe nabyumva. Kuba wenda wavuga uti reka twagura ibirindiro tuve Minembwe dutere na Uvira, wenda hakaba izindi commande zababwaza iti mwe muretse ntago ibyo ngibyo ari byo, nabo bakaba bati shobora gukerereza nabo commandoma ya none twirwana ikaba yabyinubira cyangwa iyo commande yatangwa. Nge ndimo kuvuga commande ebyiri, twirwanaho ntiyisinyire ibibona nkaho birimo kuva mu bitekerezo idashaka. Donc nyine hakagaragaramo niba aba bajenerali babiri b'ibihanganye b'abarwanyi kandi bavuga ikinyarwanda, abantu bakibaza abantu barumvikana, abantu barakorana neza. Ese niba bakorana neza kuki Uvira itavamo ku buryo bworoshye? Abantu bati Uvira n'umujyi wa politike, ntago ari umujyi wapfa gufatwa gutyo gusa hatabayeho uburyo bwa politike na diplomasi bushobora kubigiramo uruhare. Gusa ntawe utwika inzu ngahisha umwotsi. Icyo utavuga nuko utavuga ko MRDP twirwanaho na FC M23 bahanganye. Icyo cyo ntabwo wakivuga, ntabwo nubwo wakibonera igihamya. Ariko abaswahili baravangwa kuna kitu kinanuka, yani kitu fulani kinanuka, nko kuvuga ngo nubwo ntazi ikintu kiri mu nyubako runaka ninjiyemo, wenda cyapfiriyemo cyangwa cyaboreyemo cyangwa cyagize gute, ariko hari impumuro igaragaza when someone smells a smelling ikintu. So natwe wajya muri geopolitique strategy usanga hatabuze kasoro iri hagati y'izi nyeshyamba, cyane ko niba koko Colonel Jafet Gakufe yarasubiye mu birindiro n'amatware yabo twita nka M23 ruguririya, ubona ko haba harimo ikibazo. Kuko ntiwambwira ngo aherekeje General Sematama
amara y'amezi angana gutya hafi 6, 7, 8 ari uguherekeza gusa. Ngiye mbona ko yabaherekeje akabona deployed, sibyo? Mbona ko yabaherekeje akabona deployed. Kereka bavuze ko arimo gukatinga umujyi wa Uvira ugiye kuvamo, birashoboka. Ariko wenda ariyo mission yindi yahinduriwemo. Ariko aramutse yaragarutse akajya nka Kanyabayonga, nta yindi unit yagiyeyo, byaba bigaragara ko igihe yamaze habaye kutumvikana ngo hagume, urumva, bigateza iyo saga nyine yo kutumvikana kw'imitwe y'inyeshyamba uko ari ibiri. Ejo bundi rero iyo twavugaga aba bantu bashyizeho teritwari ya Minembwe, niba atari komine ya Minembwe kuko ubusanzwe mu Minembwe nkeka ko hagombye ko ari muri teritwari ya Fizi niba ntibeshye. Kuva rero babitandukanyije n'iyo Fizi n'iki, ibyo ngibyo abantu babereyeho kwabyo, ariko uko biri kose kuna kitu kinanuka hagati y'aba bantu. Ngiye nyamfata twirwaneho na M23 basangiye umuryango mugari nk'abavuga ikinyarwanda bose, yewe n'urubahiga ruhiga n'uriya, nkabagereranya n'abantu bo muri Sudani y'Epfo ba Riek Machar na Salva Kiir, bucya bumvikana ubundi ntibumvikane, bose bayobora imiryango yitiranwa. Umwe ni SPLM, umwe ayobora SPLA, urumva, hanyuma undi ni SPLM agashyiramo akarongo kaberamye akagira nawe akitwa SPLM IO. Nukuvuga ngo Salva Kiir akuriye niwe perezida wa Sudani y'Epfo, ariko akanakuriye ishyaka Sudanese People's Liberation Movement. Noneho iyo SPLM n'igisirikare cya Sudani, bien sûr, umugabo w'ikirenga za Sudani. Hanyuma Riek Machar ukunze kumwungiriza akaba vice president sometimes, nawe agakura icyo bita SPLM, Sudanese People's Liberation Movement in opposition. Ukavuga ati se twirwanaho MRDP mu buryo tudasobanukiwe, yaba iri nayo muri ubwo buryo bwa umbrella ya FCM 23, nibyo, ariko in opposition ku byemezo bimwe ibona. Mbega icyo kintu cyo guhuza ingamba na cyane ko twavuze ko umuvugirije AFC ari Freddy Kaniki wo muri twirwana n'umuyobozi wayo. Hano rero umuntu atera imetero akibaza ibyaba bitagenda byose, eske kuri ordre politique hagati ya Freddy Kaniki na n'uyu Bertrand Bisimwa, kuko uwo muri cadre politique hejuru yabo kuri hierarchie, noneho urumva hakajya Corneille Nangaa. Ese abo muri siyasa, abo muri politique bashobora kuba bumvikana ibintu bo nta kibazo, ariko abo muri militaire, General Makenga na General Sematama, bakaba aribo batumvikana kubera na confidence za gisirikare, kubera simbyumva icyo mu byo tubona iyo dusomye ibitabo muri Sudani, bavuga yuko burya aba bantu bo muri kwa Salva Kiir ndetse nabo kwa Riek Machar, bavuga ko burya iyo usomye amateka neza ari abantu bakomoka ku gisekuru kimwe, ntago bari amoko atandukanye. Burya ibisekuru byabo byenda gusa, sekuru wabo n'umwe, ariko uko bagiye batandukana igisekuru amageneration ku yandi, bagiye bamwe biyumva nk'abaniweri, abandi biyumva nk'abadinka. Ukabona ko Salva Kiir wavuga ngo asuzugura wenda Riek Machar, politically ntago bikunda, ntago kuri politique bikunda, biracuramye. Mu gisirikare ho ni ibindi, ariko simbona namba Marshal, mbivuge meze gutya, nta divergence nimwe Freddy Kaniki afitanye na Bertrand Bisimwa. Nejo bari muri press conference, bayoboye press conference imwe. Ese niba Freddy Kaniki ashobora kwicarana na Bertrand Bisimwa bakayobora press conference imwe isobanura ikibazo, kandi akaba ari perezida wa MRDP, General Makenga na General Sematama bakwicara muri high command imwe bagakorana inama amikanso, ese niba abanyapolitike bahuza ingamba zo kubasha gukemura ibibazo byugarije politike yabo, abasirikare bo bahuza uburyo bw'imirwanire, ku buryo nka General Makenga umugaba mukuru wa AFC, General Sematama atagaba igitero atamubwiye. Seriously, tuvugisha ukuri, buriya General Sematama agisha inama umukuru we wo muri AFC, ariwe mugabo w'ingabo za AFC M23 twirwaneho, iyo agiye kugaba igitero. Ariko nabyo wabitera imetero ukibaza ngo kuki se yamo yabamuherekeza ngo bagende bamugeze Minembwe.
ariko se kuki bashobora kuba none baragarutse bagahamagarwa ngo bagaruke? Ibyo nibyo bicanga abantu rero. Jewe ntabwo mba mu Minembwe, simba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nibera kuri iyi mihanda y'amakuru, ushobora no kuvuga gutyo atarazamutse, ariko ubunyemeza ko General Kakufe akiri mu Minembwe, Japhet azabinyemeze, nanjye nzemera. Mu itangazamakuru utangaje amakuru ugasanga siyo, ukora indi nkuru ya kabiri ukayavuguruza, iyo operation ayo makuru nayo nzayavuguruza. Ari cyane yamatsiko kuri iyo movement nuko muzi ko nakoze inkuru nyinshi zitandukanye kuri operation yo gusubiza Sematama mu Minembwe, operation commando ikomeye cyane, birarenze. Bano bantu nabarwanye ku rwego rwo hejuru. Muri nkuru nakoze ivuga ngo twirwaneho MRDP ni force magique. Imikorere y'abari abantu usanga ari imikorere irenze ugenekereje n'ahantu bakorera, context barwaniramo, ababagose uko bangana buri kimwe cyose, kuba batagera ku mipaka ngo babashe guhumeka, kuvuza, kuko bavuga ko bafite ikibazo cyo kuvuza inkomere zabo. Iyo babaje bafite ikibazo cyo kuvuza inkomere cyane, babavuza ubushobozi bafite, ariko kwinyagambura bikagorana. Ariko tukiri ahangaha twanavuze ko operation Ghetto ni n'aba M23 bagiye bayivuga, n'abatwirwana bagiye bayivuga, tukayisubiramo uko bagiye kuvuza Sematama, uko bayagarutse. Hari n'umukoloneli nemereye inka wo mu Minembwe, izina rye riransize, azanyandikire nimero yanjye ni akamenyetso ko guteranya 257 inka rwose ntago ari ikibazo. Mu Rwanda rufite inka kandi zirataha, ibyo nta birenze, kuko bavuga ko ari we wari ukuriye operation yo kujya kuvuza Sematama, ndetse akajya no gusanganira abasirikare ba Gakufi berekeje Sematama ngo bamugarure, bavuye iyo ngiyo nyine za Kiziba basubiye muri ziriya operation zone opérationnelle ya Minembwe. So ibyo tubirenge rero, urumva iyo operation nari ikurikiranye. Gakufi ragarutse, niba ragarutse adasimbuwe, kuko abanamaze igihe kandi kubadirisha ingabo bibaho, bya bigaragaza sign yuko muri branch military wings MRDP twirwaneho, reka tubifate twirwaneho ARC, ingabo za M23 muri gisirikare haba harimo gutya, ariko muri politike harimo gutya. Giye nuko nabivuga rwose, General Makenga, General Sematama ntibaratwereka strategically agakino ka gisirikare k'imikoranire, uretse ko kantu gusa ko guherekezanya, kuvuzanya, kugira gutabara nabyo kabavandimwe n'ibintu bitanarenze. General Sematama na Major Makenga barakuranye n'abasirikare, gukurana mvuga baye mu gisirikare kimwe, ibyo barwanira ni bimwe, kandi kuba M23 komando baherekeza Sematama bigize igihango gikomeye cyane, bigize igihango cyane. Ariko nkibaza ni igihango ntarengwa se? Nk'ubu ndibaza andi makuru turimo kumva kuri iyi mihanda, niba General Colonel Gakufa mu gihe yazamukaga yaba yaragiye aherekeje komanda twirwaneho, we akahava adaherekejwe ku buryo bukwiye, akazamuka yirwanaho arwana gikomando, uriya mukoloneli n'umukoloneli ukaze cyane, n'abamuha amabwiriza kandi ntabwo boroshye. Urumva ugiye uherekeje umuntu, sibyo, nk'umushyitsi mu mutekano. Ese nawe wahawe ingabo zikugeza hahandi ngo zizakohere turu zivuga zuti koloneli w'abandi twamugejeje hariya? Yes, nawe ni umuntu urega. Uko abantu bagiye baherekeje Sematama ngo bamugize mu Minembwe, niko na Gakufi agomba guherekezwa nawe n'izindi ngabo zatwirwanaho ziherekeje abakomando ba M23, nabo niba batarabaye guherekezwa yabana havuye mu buryo ubona ko nawe nyine wa mugani wa muringa, nawe nyine urayoka. So simbizi, ntabwo mbizi kabisa, ariko icyuho na vide vacuum yakomeje kugaragara mu mashyamba ya Mwenga na Itombwe, hagati ya Minembwe na za Kamonyi mu 23 hatagiye hafatwa cyane, kuba ingabo za twirwaneho MRDP zarabaye ahantu hatandukanye, za Ndondo, ahantu hagarara ureba Uvira n'amaso yawe, ahantu abahanga bakuya ko wahakora urugendo rw'amasaha atari na menshi ukafata Uvira, bakaba badafata Uvira kandi bayirasa. Icyo ni ikindi kintu ariko abantu bavuganaho. Niba koko bareba Uvira kuki batayigwira ngo babone n'amayira abahahira,
ni oda ziva hejuru zitinda, bakavuga bati nidukomeza gucomeka kuri abantu babahaha muri East Africa, bo bafite amakamyo ava Mombasa akinjira Goma, akinjira Kitagoma, akinjira Bunagana, twe tuzahera muri ubu buryo bwo gukomeza gucomeka ku bantu bo bakemura ibyabo, bakabona ibyo kujya havitanyuma ku baturage babo, twebwe ntazo dufite. Wenda bakavuga ati tuzakuramo ubuviru bwacu kivyetu, twitegeke tuye, kubera ko iyo amagara yasheshwe, amagara yasheshwe umuntu arwana haya, I don't know, umugabane nk'uwo iyo amagara yatewe hejuru buri wese asamaye icyo ni Kinyarwanda cyumvikana. Ibi byose mvuga ni ibintu bishoboka. Twirwana yavuga iti M23 ifite imijyi ya Goma na Bukavu, ikora ku mipaka myinshi, ntibashobora abaturage bakugira ikibazo. Twebwe ibibuga by'indege bikoresheje drone ziraturasa, urumva, ziraturasa. Ari tutagera kuri Tanganyika ngo dufunge inzira iva Karemiza Uvira, ngo tuve Ndondo twigira imbere dufate Uvira, twebwe nka twirwanaho bizagenda gute? Noneho ugasanga twirwa M23 FC yaragafashe iri safe somehow, igera Kanyabayonga, igakubita Warikare, Bukavu ni yayo yose niki, bakavuga bati twebwe ducometseho ariko ntitwibona umuriro nkuko wacomeka kuri multiprise, ariko ka kantu gakanze kaba gatukura, kaba kari kuri multiprise gakanze, we nta muriro ujya muri prise yawe, ujya muri laronge yawe. Ugasanga mu byukuri M23 icometse ku tuntu twaka kubera iki? Babona petrol, babona essence, babona humanitarian, noze ibintu biri humanitaire niki, ariko ugasanga twirwanaho iyo yagiye gucomeka kuri M23 FC militarere, uretse bya politike, akantu gatukura bakagakanda, kakaba gakanza, twungukira iki muri ibi bintu? Iyi komando bitava Ubukavu ngo yigire imbere duhuze ni iki bintu nk'ibyo. Njya kuva kuri ingingo ariko ntabwo najya kuri ibi byo kusesengura no kuvuga ku bibera hariya, ngo umuntu areke no kubaza kuki AFC M23 ba General Makenga baje n'aba Colonel Nanga batahise bafata General Sematama ngo bamugire commander Southern Command ya Kivu yose, anungiriza Makenga ko bari bafite imitwe y'ingabo bombi. Ntabwo ari kuvuga ngo wenda ni General Maheshe ari muri M23, no nundi muntu waruje kwiyunga ko kandi afite ingabo zikomeye. Icyo gihe strategically umugira twice commander wawe, chef d'état major adjoint immediately, uko strategy yari yubatse ihinduka. Ariko tuvugishije ukuri, ntabwo aba bantu muri MLDP twirwanaho bagiriye muri M23, strategy ya gisirikare ntabwo yahindutse, yagombaga guhinduka ku buryo ndetse iyo commandoma, iyo high command yanahindura ingabo, igafata amayinite y'abanyamurenge ikajyana Kanyabayonga, igafata amayinite ya M23 nka ko yari yagiye nayo akagenda akagira gute. Ariko mwumvise discours ya Sematama anenga bakadango bakorera akadaship ngo za Canzu, ngo bakura iki kidasanzwe. Hari amagambo ya General Sematama arutse kuvugirana mu Kiliziya apasengesha kadaship ye, yagaragazaga ko hari ikintu kitagenda hagati y'izinyeshyamba, aho umukomando umwe yicara agasa nk'uveba cyangwa unenga cyangwa unyega ibikorerwa handi, kandi bamutanze muri urugamba. Mpamvu ngo barumutanzemo suko M23 ino phase indi yabayeho mbere ya twirwanaho imaze imyaka myinshi, 2017. Ariko by'ukuri ugiye kureba mu mbaraga, muri influence, muri prominence, ntabwo twirwaneho ifite agatuza nk'aka M23, ntabwo binagereranywa. Niyo mpamvu navuze ngo multiprise ni AFC M23, hanyuma M23 twirwana igacomekaho kandi byakabaye bigenda neza. N'ikindi Sematama yavuze, wumvise asa no kuvuga ngo ntabwo turi idoha muri Qatar, kandi doha muri Qatar azava imyanzuro ishyirwa mu bikorwa na AFC M23, maybe twirwanaho MRDP bifatikanije. So niba utemera ibintu nk'umusirikare, usa nk'uwamaze gukora coup d'etat ya Freddy Kaniki, kuko Freddy Kaniki aremera ko bari doha muri Qatar. Uwo General Sematama akavuga ko utemera ko muri doha muri Qatar, kuko mwebwe mujya Nairobi, mutari mu byayi doha muri Qatar. It means in another word yuko politike yawe n'umuyobozi wayo MRDP we ari kuri table muri press conference aravuga kuri doha, abanyamakuru bakamaza agasubiza. We nk'umusirikare mukuru kavuga yuko mutari doha muri Qatar, kuba harimo divergence mu magambo hagati ya twirwa ya General Sematama na Freddy tubona avuga ibya politike ngari, mugabo w'umuhanga cyane, ubona ko
binashoboka kuba inzego za gisirikare zahariya mu Minembwe zarazamuye intugu zikavuga ziti ibya politike byanyu muzana n'iby'ikitwe sisi nigeshe turi mu ndaki na Sematama muvise ukuntu avuga ngo abo ntibakabakangisha ibifaransa ngo n'ibyongereza ngese ubundi batabariza kubera iki ukibaza impamvu umujenerali uyoboye inyeshyamba yanga ko abanyapolitike n'abahanga batabariza abanyamurenge kandi abanyamurenge bakwiye gutabarwa mu by'ukuri ubwo butabazi mbona ko gihe babukwiye ku giti cyanjye. So ntarabyumvise sinshaka kubikina nsigaye mbona YouTube ifite ibyayo utamenya ngo ni ibiki, ibyo byose twabikozeho ibiganiro, ariko akenshi tusoza nino ngingo kinanuka, kuna kitu ambacho kinanuka baina ya wanamgambo wa M23 pia na watwirwaneho. Abantu bakore tubona imbuto ziva mu byo bakora, bitabaye ibyo ngibyo turabona ibitari imbuto. Yezu yegereye igiti yarizeyeho umusaruro n'imbuto cy'umutini arakibeyura aracunga bona nta rubuto ruriho. M23 twirwano MRDP AFC ntabwo jewe natinya kuvuga yuko mu by'ukuri nabo bameze nka cya giti umuntu ashakaho imbuto zari zikwiye kuba arizo ziri kuri icyo giti akareba gaheba kabisa, ugasangaho indibu ni iki, kuki mudahuza ama defense, kuki mudakorera hamwe, kuki mu magambo abandi doha undi ati sindi doha, kuki umuyobozi wanyu ari mu buyobozi ambrera nkuru yanyu mukabusanya, kubera iki, kuki Gakufi yavuye aho ngaho akaba yarigendeye yarahamagawe, ese yarasimbuwe n'indi contingent, se mwaramuherekeje ko yabaherekeje, cyangwa twirwaneho yanasezeranije ko izakora ikirenze Minembwe, ishobora kubishaka kugena ubutegetsi bwayo hariya butavogerwa na FCM 23, ariko nyamara nsoza nta kintu na kimwe rudore. Murebe Sudan ukuntu ikererewe mu iterambere, amatora yaranze kimwe cyose cyaranze kubera abavandimwe badashaka guhuza. M23 ntacyo muzageraho mudafite twirwane ntacyo mwageraho mudafite M23, nubwo wajya mu buryo bwa geographique nta kintu Minembwe yageraho idafite abavandimwe muri Nord Kivu. Byabagora mushobora gusavayivinga mu bwirwaneho bw'umwana. Nibyo rero umuntu yavuga cyane cyane ku bijyanye n'ibyo sesengura twakoraga ya divergence zigaragara hagati ya M23 AFC ndetse na twirwaneho MRDP, cyangwa se twirwaneho gusa itari MRDP, kuko twavuga ko MRDP muri cadre politique ubu ni ibintu biri okay, ariko byagera mu gisirikare ukabonamo utuntu nyine tunyenyeretsa tutari sawa, ibintu biri opacité igaragara, urumva. So twe dukora analyse za defense na politique, ntibigutungure rero ubu ndabizi abantu baraje urabona urimo kuzana amacakubiri hagati y'abanyamurenge n'abakiniki, uzavuge ngo he mikoro uvuguruze bituvuga niba bidafite fact. Mbere nababwiye nimusanga sinabonye ibinyamakuru bya Murenge 5/5 biganiro Colonel Gakufi bazamuhe ikindi kiganiro, cyangwa se bamuhe ikiganiro wamusimbuye, urumva fact isimbuswa n'indi. Kandi ntusabe ngo nayo gutwara drone nkajya gufotora ngo imirongo y'inga bisubira mu ntuza, ariko uko byagenda kose high command ya AFC 23 iramutse ihamagaje contingent ya Gakufi izamuka va Minembwe, byabigaragaza ko nyine ko hari ikintu kitagenda neza, ikaba itarasimbujwe indi, ikaba itaraherekejwe kuko naherekeje komanda ni nkundirega. Gakufi se warasiwe mu nzira nkuko na General Sematama ashobora gutsikira mu nzira, byaba ari inkuru nziza kuri nde? Rero umuntu ni nkundi. So ntabwo mbizi ibindi bivuga byo nibyo ku mihanda. Gakufi yaragiye yageze hepfiriya atangira kujya ku makamera, nabyo nabyibajijeho kuko muri code of conduct ya M23 ubanza iby'igisirikare bivugwa n'umusirikare n'umuvugizi wa gisirikare ya politiki bivugwa n'umuvugizi wa politiki. Ariko ubwa mbere twatubonye bakone Samuel Nsabimana bavuga batari kumwe na Wiringoma, si ubwa mbere twatubona ari Musagara batanga ibiganiro bakavuga, kandi n'abakada bakomeye muri M23 ntago baba babaye Kanyuka cyangwa se Dr Barinda. Si ubwa mbere twatubona Colonel Alfred aganiriza abantu mu mujyi wa Goma cyangwa se uriya Jimmy. Donc kuba rero na Jafet yavuga kuri mikoro akavuga ibitekerezo bye
ariko hari akantu yavuze ati mbonye komande njyana Uvira nayifata, bivuga ko no kudafata Uvira kandi ari umusirikare wa M23, ubwo byaturuka kuri M23, cyangwa n'iryo jambo wenda yavuze yuko abonye Oda kuri umusirikare wa M23 yafata Uvira, byabatera twirwa no kuvuga ati kumbe wa muntu arahangaha ategeze kuzacakira Uvira bitari mu bwende bwacu, biri mu bwende bw'abamwohereje. Ako ni akantu gato, ako ko nta n'ikintu kirimo gikomeye cyane, ariko igiti kimenyera ku mbuto. Iyo ugitazuye gutyo ugaheba baravuga uti bakore greffage yindi. Ariko hari ibyo bita greffage murabizi, greffage muri agriculture, muri iyo science ababizi kundusha, ni ugufata igiti runaka ukakibangurira ku kindi, cya giti kinini kubera agashami washyizeho gatoya kikazasigara kera ibya ka gashami, ibyo ka gashami wabanguriye kazanye. Tufata urugero, iki ni igiti, iki ni ikindi, ufashe kano kantu uraje ugashyize hano kugira ngo ibiraha byeragaha bigiye byera ibya ka gashami kaje. Niba rero greffage yaranze kuri M23 natwe rwanaho we don't know, ariko tuzabimenya tubitangariza abadukurikira, ikaba yaranze ku giferinga, ugasanga ni warazanye igiti kera avoka ingana n'isuri, n'ubundi gikomeje kwera avoka zingana n'isuri, kandi urashakaga ko uzana igiti kera avoka zingana n'iyigurude. Iyo greffage barapfubye kuko babikeneye ko ahubwo imbuto zo guhera gurude za ku ntuzi. Byumvikana ko twirwaneho nk'umutwe ukomeye MRDP nako yakaba yari igena uko ibintu bigenda mu Minembwe, ariko ushobora gusanga iyo greffage yaranze gaferinga, Minembwe bakikomereza intambwe zabo, na cyane ko nta wamenya wenda kwashaka kugira inzira ebyiri, tuzitegeka anytime, cyangwa igihe Kinshasa yakosorera ibyo ikosora tuzayisanga, wenda bikaba bitandukanye n'ibyo M23 bitekereza. Nsoza icyo umuntu yibaza kuri ino ngingo rero umuntu ajya yibaza, aba bantu ubona kuzuzanya bibagora, ntibazageza aho bakarwana, ugasanga rya tiku ryigeze kuba muri M23 rigakemuka ryimukiye hariya. Ariko gisi ko mbibona haba hari conflit d'intérêt, ariko conflit d'intérêt ku bantu batarasoza intambara nayo iba ari ikibazo. Igihe General Sematama yavuga ko atari mu bya Doha, byanteye kwibaza, Doha ikemuye ikibazo mu buryo bukemura ikibazo n'ubundi cy'abavandimwe bo muri Kivu y'Amajyaruguru no mu Kivu y'Amajyepfo. Abo mu Kivu y'Amajyepfo bakwanga ku comparinga iyo compliance bayanga y'ibyagezweho i Doha, uretse gusa igihe byaba birimo amahagi, ntabwo byari bikwiye. Ibyahe by'abana bifurirwa mu gikari. Twirwanaho M23 MRDP bakwiye kwicara bakanoza uburyo bwa command, byaba na ngombwa tukagira ikintu tubimenyaho, n'abanyamakuru bajyaza ntuze sizi impamvu batabaza ibibazo nk'ibyo cyangwa bari baza simbikurikirane. Byo nicyo nabaza ngiye Igoma, umunsi muzambona Igoma nzabanje kubaza ikirimo n'icyo ngicyo, mukorana gute n'abantu muri M23 natwirwaneho, niba bashobora kubuza aho banyuza abarwayi babo ngo baze kubavuza za Bukavu, kandi ntimufate umuhanda wa Warungu Mwenga Fizi kugira ngo nyine iyo nzira ibe free, babona aho banyuza abantu babo bajya kubavuza no kubona ravitaillement y'ibyo bakenera. Parce que niba umuntu ashobora gufata umuhanda akava Kitsumbiro kuri Rubero, akaza Kirumba, akaza Kanyabayonga, akaza maybe Nyanzare, guca Mweso, gukomeza Goma, Bukavu, cyangwa se aho yaca hose, kuki uwo murongo munini cyane ufite communication, ariko umurongo muto cyane uva Fizi, Mwenga, Walungu, Bukavu ukabura igisubizo. Ingabo zirwana ko zihuza imihanda, zihuza ikirere, zihuza ikiniki. Hari ibyo nanze kujya mu byo mu kirere, ntabwo nshaka kubyinjira muri strategy, ntabwo ndumuhanga muri ballistique, ntabwo bifite ubumenyi muri make buhagije. Nangiye kwibaza ngo kuki ikirere kimwe cya ruguru n'icyo hepfo na bitarindwa kimwe, hamwe drone zikabavogera zikaba zitahakandira, ariko ntabwo bafite amakuru hose zishobora kuba zihakandira, bakazikuramo bakazirasa kimwe. Icyo cyo ntabwo nyansesengura ibintu bitari mu nyungu cyangwa mu bumenyi buhambaye umuntu yapfa gukandiraho, ibyo ni ibyabo. Ntacyo, reka rero tuve kuri iyi nkuru tuyisoze tuvuga tuti birakwiye yuko hagira ikintu gikorwa kugira ngo hagire icyo abantu bamenya, twe nk'itangazamakuru tutazi tudasobanukiwe, tube twagira amakuru tumenya yisumbuye, bizarushaho kudufasha. Bizarushaho kudufasha
nicyo gihe numva umuntu yavuga. Reka tubaho umwanya no mukurikirane kino kiganiro kandi mugitangeho ibitekerezo, birashobora kugenda neza. Ku update ahari nuko ancien president wa Congo Joseph Kabila yasabiwe igihano cy'urupfu. Simvuze ngo biratangaje, ariko mu by'ukuri ni ikintu kitoroshye cyane kuba un ancien président qui a procédé précédemment à la passation pacifique de pouvoir. Abakongomani mumukurikije igihano cy'urupfu. Mbabwiza ukuri, igihano cy'urupfu Tshisekedi dukurikije Kabila, nawe kizagukurikira kuzagusimbura. Uyu ni umurage mubi muri kubaka abazayirwa. Ni ukuvuga ngo Kabila icyo yakora cyose bamuburanisha koko, ariko nanone kumuvogera bigeze kuri ingingo ntago ari sawa, ntago biri fair. Tshisekedi azabiburana nkuko arimo kubiburanisha uyu muvandimwe. Inkoni ikubise mu cyeba uyirenza urugo, kandi bishobora no gutera frustration Kabila agateza intambara karundura mutatekerezaga. Ni ikibazo gikomeye rero, ubwo abantu bakomeze babirebeho. Muri weekend amakuru aba asa naho yarumbye, gusa biravuga ko idoha hariho ikintu cyo kuganira ku buryo M23 magingo yangaya yaba igeze ahakomeye na leta hashobora kubashyikisha kugera ku masezerano n'amahoro nk'uko Masad Bros yabitangarije itangaza makuru. Masad Bros yavuze ko aho ibintu bigeze uyu munsi ari ikizere cy'uko M23 na leta bashobora kugira ikintu bageraho. Yagize ati les États-Unis sont encouragés par la poursuite des négociations entre la RDC et le M23 facilitée par l'État du Qatar, s'appuyant sur la signature en juillet de la déclaration des principes entre RDC et le M23. Les pourparlers de cette semaine constituent une étape cruciale vers la conclusion d'un accord de paix qui permettra aux communautés de la région de vivre en paix après des décennies de conflits. Ati Amerika itewe imbaraga n'ibiganiro bikomeje kuba hagati ya M23 na leta ya Kinshasa ku bufuza bwa Qatar. Ati ibyo byose bikaba byishingikirije ku masezerano ngenderwaho byagezweho hagati ya M23 na leta ya Kinshasa. Ati ibiganiro byo mu cyumweru bigize intambwe ikomeye iganisha ku mwanzuro w'amasezerano y'amahoro azashoboza agace iki gihugu giherereyemo kubaho mu mahoro nyuma y'ibinyacumi by'imyaka hari amakimbirane atoroshye. Akaba yahamagariye impande zose guhagarika guterana amagambo no guterana amasasu bidatinze. Avuga ko bagomba kubaha ibyo bagizemo umukono kugira ngo bigende neza. Ndumva ari ibyo ngibyo bivugwa muri Congo hanini dans le cadre opérationnel, nta birenze bihari. Hasigaye rero no kubarekera umwanya kugira ngo nyine murusheho gukurikirana kino kiganiro, sibyo? Kino kiganiro indi nkuru nuko abantu M23 heje idoha bakomeje ngo gutsimbarara, bavuga ko igihe cyose batararekurwa abafungwa babo ngo ntabwo nabo bazigera bagira ikindi kintu bakora. Batsimbare ku bafungwa babo, basabye leta nibafungure, bafungira abafungwa kubera iki ko yo yarekuye abayo. Hano rero ngo kavuga ngo des délégations du gouvernement et du mouvement M23 sont arrivés au Qatar hier où des négociations sont en cours afin de garantir la pleine mise en œuvre des termes n'iki bintu nk'ibyo. Hano rero M23 ngo ravuze ngo nous avons une délégation à Doha, mais nous affirmons aujourd'hui que ces délégués sont mandatés par notre mouvement pour discuter des mécanismes de cessez-le-feu et la libération des prisonniers. Ils n'ont pas été mandatés pour discuter des projets d'accord proposés par la médiation et dont nous avons la confirmation qu'il a été conçu par le gouvernement congolais, a précisé un responsable de FCM 23. Hano ngo M23 kohereza intwa nyinshi yohereje ebyiri ngo zagiye kunegosiya ku guhagarika imirwano gusa no kurekura imbohe zayo, ngo bahawe amabwiriza yuko nta kindi bazaganiraho kidakubiye kuri izo ngingo ebyiri gusa z'umwihariko, ngo ibindi bikazaza nyuma. Ngayo nguko rero
reka tubashimire tubabwira ko muri beza tubakunda aho muri hose, tubabwire ko ntacyo muzaburana. Hari umuntu wigeze kumbwira ngo mba ndeba iki, ngo iyo ngize gutya ngo sha icyo mba ndeba nawe uzakireba sha numara gusaza. Ibyo bita gusaza murabizi, gusaza no gusahurwa basaza, gusaza no gusahurwa. Mba ndeba nyine ingingo kugira ngo bagezeho ingingo nyinshi mu bamutazi. Kandi wasanga ukurikiye iyi channel utarakora subscribe, wasanga ukurikiye iyi channel utarakora like, birakwiye yuko rwose ibyo ngibyo byose ubasha kubishyira mu bikorwa. Reka rero tuze kureba ko hari andi makuru ahambaye aza kuba agenda agaragara mu masaha yacu yandi ari buze. Tubareke mukurikirane ino show, then nihaza kugira ikindi kintu kigaragara ubwo ngubwo tuzakomeza tugende tubigarukaho ku buryo burambuye. Amakuru aba ari menshi hano, ariko akenshi na kenshi umwanya wa muto, ariko uyu munsi turawushaka. Mugire ibihe byiza, mwari kumwe na David Jean Machar. This is David Machar TV. Kanda subscribe, ukoreke ku nkuru zacu, uzisharinge, wandike commentaire datukana, ahasigaye tujyane. Niba ukunda gusohokera mu bice bya Masaka na Kabuga, dore ahantu ukwiye gufatira ibyo kurya n'ibyo kunywa biteguye neza. Ahitwa Feast and Flow Bar and Restaurant, ni mu nyubako iteganye n'amarembo ya Arcade Africa hafi y'ibitaro bya Masaka. Iyo uhicaye mu masaha ya nimugoroba uba witegeye ubwiza bwa Rusororo hakurya. Ahantu hagera rero usibye kuba utahicirwa n'inyota, uzashimishwa n'umwihariko w'ibitegurirwa mu gikoni. Niba ushaka gutanga komande cyangwa se ushaka gusaba delivery tukakugezaho ibyo ushaka aho uri hose, waduhamagara kuri 0794 98 77 90. Feast and Flow Bar and Restaurant, turahari ngo tubiteho byuzuye.